Ndi twagarukaho ni Huye, nayo murabizi ko imirimo iri hafi kurangira ndetse ubu ngubu kugira yakina imikino, ariko hari igitekerezo nuko yagira ibyicaro 10,000 noneho ikindi ariko ibyinshi byararangiye murabizi ko yatangiye kwakira imikino nubwo wenda kuri izi capacity iri kuvuga hari umunsi batwaramo tuvugana tubwira ati cari iyo murengeje nk'umwanya umwe babwiza kurushaho kubera ko amakategorization usanga bavuga bati 10,000 wagira 10,000 n'umuntu umwe ukaba ugiye mu kindi cyiciro. So iyo ukoze tubwira 10,000 n'umuntu umwe uba umeze nk'avuye muri cya cyiciro cy'10,000 ugiye muri next category. Indi ikiri kuri design phases ni ya Nyanza, nayo izayifite more than 20,000 yo ntabwo iri advance igerageje ameze ribiri tumaze kugarukaho. Indi twavugaho ni Muhanga Stadium, nayo iracyari kuri design phase, initial phase yo izaza nyuma cyane ugerageje na ziriya ebyiri amahoro na Huye ndetse na Nyanza. Indi twavugaho ni Kigali Stadium, nayo ikagera kuri kategori ya gatatu. Ubu iri kuba renovated kubera ko nitwakira ku FIFA Congress hari imirimo minini izahakorerwa kugira ngo bari banakwate kuri iyi mikino, kuko bari guhindura pitch, bari gusiga amarangi ya pitch cyangwa se ya artificial turf twaba dufite haruguru kuri mu kibuga, bari kugira ngo yimurirwe harya hepfo hamwe hahoze hitwa tapis rouge, naho hajye ikibuga abantu bashobora kwitorezaho hazajya ari ikibuga nanone kirimo basket na volley na za handball ndetse n'ama parking. So nayo ni project ubu ngubu phase 1 ni ugukora izo renovation kugira ngo ejo bundi zifashishwe muri no mikino amahindwe no congress ya FIFA abantu bazabasha kwakora some activities, ariko noneho inongererwe capabilities ibe yakakira nk'ibihumbi 20,000. Indi major infrastructure twavuga ni uji court iri hano, urabona ahantu hari hahoze za RBC uzengurutse hari RBC ukagera hirya hari tennis. Ni wango ni umuinvestor, ni private investor, masaha y'ibishi muramuzi ari muri basket n'azakora ibibuga binyuranye abantu bazajya bakoraho siporo. Indi ni Kimironko community playgrounds iri muri gahunda minisiteri kugenda kufatanya n'abafatanyabikorwa banyuranye byo kugira ngo mu makaritsi cyangwa se ama communities tugire ibibuga abantu bashobora kwitoreza, zaba ari za mini futu, yaba ari ibibuga bya basket kugira ngo bamwe barabizi ko nka none urugero hari lonje bivuze kuba ikibuga cya RDK aho NBA yafatanyije na federasiyo. So idea ni ukugira ngo tugire ibibuga ama communities menshi, hari n'ibindi bizagenda biza n'ubungubu hari ama proposal ari kugenda akorwaho, ariko n'ibikorwa tugerageze nango idea ni uko tugerageza akajyamo football, akajyamo volley, akajyamo handball ku buryo abantu bashaka gukina. Indi nayo irimo pipeline gymnasium ishobora kuba yabakire he aba yabo ifite capabilities yo kwakira abantu bageze ku 5,000. Indi ni appropriate area de gymnasium navugaga urebye kotsi hafi kurangira actually yarangiye launch none dukomeje ziriya playground infrastructure nizo nagiye ngarukaho zo kugira ngo nibura dufatanye na Minaroc turi ngo abantu bajye bidagadura gutse actually up to same level ku buryo habo izo community courts abantu bajye bitorezaho abana bakina umupira. Ikindi wenda twavuga ni overall mapping yo kuvuga ngo infrastructure ziri hehe nkuko mujya mubona mu butaka ifite UPI gusaba bihagije ngo umenye ikibanza kiri hehe mu kagari kagari valuation ya all of these details. Hari n'indi rero project iri gukoraho na Rwanda Space Agency kugira ngo aho izo infrastructure zose ziri kuri wazibasha kuzibona quickly ukoresheje ikoranabuhanga. Anise zigeze muri pipeline harimo nka rugby stadium, harimo a swimming pool, harimo na center national olympic committee shaka gukoraho, hariho na tennis center, hari n'indi high performance center minisitiri shaka gukoraho ndetse yabifite na aspects zijyanye n'ubuvuzi bwa sport cyangwa se aho kujya aho tujya twuriza nk'abakinnyi kwivuriza hanze iyo byakoze ubuhanzi. So iyo nayo ni imishinga muri pipeline uko zizajya zigenda ziba developed tuva kuri phase ama design tujyaho batangira gukora ama feasibility studies batangira kubaka tuzajya tugenda tuzibagaragariza najya ku gice cya kabina n'ukijyanye n'ama targets cyangwa se by'abakinnyi uko nk'uko twabivuze developing infrastructure ariko ukeneye n'abazikeneraho twa attracting ama events ariko nanone another critical component twa turebaho no kuvuga ngo how do we make sure ko n'ikipe zacu ziba competitive. Ikipe kugira ngo zibe competitive nuko n'abakinnyi babatse. So niyo mpamvu dufite this part ya kabiri imwe
big projects dufite ni ijyanye na talent development mu muri discipline eshatu harimo football harimo volleyball harimo basket handball athletics ndetse cycling ndetse in addition iyo mikino icyo tugenda dukora n'umufatanyabikorwa ni AFD AFD ni agence française de développement nuko upgrading ibibuga n'ubijyanye nanone n'abigisha sport kubahugura bigisha gute bagakurikirana talent so ubu ngubu bari muri mashuri ageze kuri 17 amasenta ageze kuri 30 n'ubwo hari amashuri afite amasenta arenze imwe ariko idea nuko dukomeza kuzongera nibwo project igitangira ariko tageti nuko nibura twagira umubare w'abanyeshuri cyangwa se aba trainees bageze kuri 599 ba benefiting kuri program barimo abahungu 562 ndetse n'abakobwa 347 ikindi twagarukaho ni iyo bitato ni football excellence program nayo ni led na private sector numu investor koma kama Israel wasinye na government y'u Rwanda kugira ngo mwarayo cyangwa asamu press releases nawe uko abigenza afite components navuga eshatu ya benefit education ngo partnering na ministry education akaba kureba ari kubunde pese igishwa gute mu mashuri hari kuri kuri mu dufute ese uko imeze is there anything that can be changed ku buryo bifasha abakora talent detection kureba niba umwana ashobora kuba yagira urugero gukina volley yagira gukina basket yagira gukina football cyangwa se ama I don't know wiruka so harimo iyo component ya mbere ukora na ministry of education kubijyanye no kwigisha sport mu mashuri number 2 harimo nanone kureba ku mashuri amwe namwe gukoraho ibibuga abana bitorezaho bazaba bafite abatoza noneho abana barangije kwiga cyangwa se n'indi minsi mbese bakora icyo nda twakita nka academy muri ibyo bigo kugira bashaka ku detecting talents muri football nono number 3 bazakora indi center I Kigali imeze nka TVT n'ishuri rya TVT ariko ryigisha football gusa ministry of education kubiteganye nuko niyo wakigisha football cyangwa se volley cyangwa sport imwe basaba kushyiraho subject tuvuge umwana kiga tuvuge football n'icyongereza cyangwa se football na mathematics cyangwa se basket na biology so ariko iyo azaba TVT iri purely focused kuri football ndetse n'isomo rindi izabiri Kigali aho bazajya bavuga batsi niba dufite amasetas anyuranye mu gihugu abana bafite high performance baze noneho muri Kigali bakore izo specialization muri sport aho bikunze dabe babagurisha amakipe mu Rwanda abe babagurisha amakipe hanze ariko it's also a long term development project muri sport bihari indiyo natwagarukaho ni PSG Academy murayizi muri partnership iri hagati ya government of Rwanda na Paris Saint-Germain in addition yo kuri activities ya in tourism investment promotion harimo new components ya football aho abana bajya muri academy ariko bakora bakora n'amasomo asanzwe bakitoza nyuma y'amasomo ndetse murabyibuka hari competition bagiyemo bahanga nabandi bana bavuye mu zindi academies za Paris Saint-Germain babasha kuba bambere so now it's one of the other major projects that has been going on muri basketball hari youth basketball camps nayo izaba this year ndetse n'izindi coaching clinics yaziba ndetse naho abatoza bahabwa stira amahugurwa indi ni partnership iba hamwe na coach Rico nayo ikora youth player training ndetse no guhugura abatoza ikindi we natwagarukaho ni you know inzozi ruto nayo ni hazamo element ya financial sustainability baba bafite n'imikino bakora ama lottery ariko urebyigana none muri component ya sport ndetse na ministry ya trade na industry ni bakora ama regulation ariko it's a good thing for us kubera ko mu masezerano basinyira government y'u Rwanda hari a portion ya revenue zayo ijya muri development ya sport so ku buryo mu by'ukuri y'amafaranga babinjije hari a portion gato kajya muri ministry gakoreshwa none mu kongera ku developing ya sports activities wenda quickly twajya kuri events ziteganyijwe harimo Rwanda Open muri tennis harimo NBA Africa harimo football mu mashuri quickly dufite tour di Rwanda ejo bundi mu sorry ene ni zabaye last year nyishi zaba n'ubundi ziri current zangaye zabaye umwaka ushize zongera zigaruka so last year we hosted Rwanda Open muri tennis we had NBA Africa football yo mu mashuri we also had
Tour du Rwanda twagize peace marathon murabyibuka. We had some major legends nka Bamo Farah who also came here. Twadufite Basketball Africa season ya kabiri twagize the Commonwealth Head of States and the Government meeting. Twagize muri yongi umasadi betsa wa imahari mo sports breakfast bamwe mwari muhari. Ikindi wenda twagize Africa Taekwondo Championship, twagize Tennis Davis Cup, twagize amashampiyona cyangwa se amashamo yo muri handball under 18 under 20, tugira Ironman, tugira Mountain Gorilla Rally, tugira ICC under 19 mu bagore, tugira Legend Rwanda murabibuka baraje no bari gutegura ko habaho igikombe cy'isi cy'abaveterani cyaba hano mwaka utaha. Tujyana na road tennis yabaye launch nuko honorable minister bigarutseho muri partnership y'u Rwanda na Barbados. Now quickly navuga kuri events turi gutegura muno mwaka. Dufite aba president ama federation hano aho biri ngombwa nimuza kubazaho cyangwa bashobora gucitinga in. One of the major upcoming events is the Tour du Rwanda izatangira kuri 19 geze kuri 26 ni vuba imyiteguro rimbanyije. Twagiye dukora some prep meeting na Ferwasi n'izindi nzego yaba ari RDB yaba ari security yaba ari infrastructure n'abandi. Ikindi twavuga ni FIFA Congress izaba next month mu kwa gatatu ku 13 kugera kuri 16. Ni Congress bakoraho baganira nyine ibijyanye na FIFA ari amatora ndetse n'ama confederation yaho biri ngombwa agakora izindi side events cyangwa se izindi meetings. Ariko akazabona za some of those tournaments navuze cyangwa se football development activities arizo navuze ziri gutuma habaho major innovation turi gukora kuri Kigali Stadium. Indi ni Afro Basketball Women izaba muri July, twavuga none na Gentle Africa Festival na iza muri August, twavuga International Peace Marathon izaba muri June, twavuga Ironman second edition, twavuga another big events nayo turi gutegura imi 2025 ya magari muri 2025. Ariko ni nko kwavuga ngira ngo nka World Cup yo muri football cyangwa se kugira mu mvuye uburyo ari a big thing. Niyo mpamvu tutangiye ubu ngubu nkuko abakoze muri zacu bwa mu biza hajya hajyaho secretariat mugatangira mureba each and every component niko ni UCI ni urwo rwego iriho, naho niyo mpamvu turi gutangira gutegura ubu ngubu kugira ngo bizabashe kugenda neza. Ikindi twavuga bina ni Africa Senior Handball Championship na izaba muri 2026. Ikindi ni games za Francophonie za muri 2027. Ikindi nanone uno mwaka hari Basketball Africa League za buri season ya gatatu iri mu kwa gatanu. Ariko nkuko bamwe mubizi muzi ko habanza kuba ama conferences, ni ukuvuga hakabaho Sahara hari irindi zina nini na nayo yes ni ukuvuga ngo buri conference kajyamo amakipe atandatu bagakina enye za mbere muri buri conference zigahurira Kigali muri playoff na finals. Nuba ngo playoff na finals zabera hano Kigali, so it's another big event that will be hosting. Ikindi wenda twa nanguze details zo bagaragaza gaso naho abari big events bifite mwarayibonye birebye visibility yayo za ESPN za Sky Sports that of all of these regions from NBA. Now it's a major event biri muri iza muri economy yacu. Ikindi wenda ni FIFA Congress which I have talked about, you said 2025, ndetse na Legend in Rwanda iza muri May 2024. Naho tuza twe expecting ko tuza dufite amakipe umunani, dufite aba veteran abageze ku 150 bafite nationality zirenze 40, have more than 20 games ndetse n'ibindi. Still izi ni other major events harimo nka Davis Cup yo muri 2023, harimo Rwanda Open, harimo Tennis Junior Grade 5 still na Grade 5 hari mini first week hari second week twagaragaje some details to the dates. Indi ni biri Junking Cup mwana Tennis Junior Grade 4 still wenda izindi. Ikindi kintu wenda twagaruka uko kinini twumva rero nabari ikintu cyo kwishimirwa, tuba dukompitinga cyangwa se tuba duhatana ariko mu score of these international federations cyangwa se associations zakora amaranking bayerekana igihugu gihagaze gute. So twumvise ko na cyari ikintu wenda tuba twagarukaho, iyo urebye nka sitting volleyball iri ku mwanya wa mbere muri Afurika, it's really ikintu cyo kwishimirwa. Bakaba bagatandatu ku isi, of course muri categories abantu bagiye bari kuri rankings zinyuranye,
ariko hari sport cyangwa se federation byo kuri zagiye sizamurwe ku buryo bushoboka twumva ari zo gushimirwa ariko twumva ko nanone uko dukora izi events ko dukora all of this infrastructure idea yo kuvuga ngo how do we work together kugira ngo tubashe gutuma ikipe z'igihugu ndetse na clubs iba competitive ngana ku musozo you know izi events cyangwa se izi infrastructure zo muri sports zigi uruhare runini cyane muri muri economy y'igihugu you hosting ze buriya habier icyabantu wenda tubona ni nuko reg cyangwa se patriots iri mu kibuga kinini ariko buriya behind the scene abantu umwe baje na Rwanda yishije abandi bishyuye visa abandi bishyuye transport izo hotel mona zose ziri booked iyo hotel iri booked ucuruza amajyaba yacuruje ucuruza imboga ucuruza fruits ibyo byavaho production y'ama events ibano ba you know abakora protocols it's a big economy sports and economy nini niyo mpamvu urebye nko muri 2021 ufasha koko component ka sports gusa direct revenues direct tararenze ziri indirect zari 6 million ariko urebye multiplier effect abari nini ku buryo mu gikuri hano twarimo tuva muri pandemic urebye nko mu mwaka 2023 we expect ko is the sports events azana amafaranga menshi muri economy